Twakomeje kuganira na Ryan gusa imyitwarire ye ku bakobwa numva ginteye impungenge kuko nta kindi kiganiro yagiraga kandi ukumva bahinduranya nk'uhinduranya amasuka. Ngeze aho nibuka cya kibazo Sonia yambajije nka buri gisubizo. Nashatse uburyo mbimubazamo ku buryo nawe abona ko byanteye ikibazo, nishakishamo uburakare mpindura isura maze ahita avuga ati bose ko mbona ubabaye kandi twarimo twiganirira mbabara niba mvuze nabi rwose nge simbi simba mbizi. Nitamubwira nti nkimye ko mpamagaye boss nawe sujya wibuka ko ari nge mukoresha wawe ko ari nge ugomba kuguha amabwiriza yo kugenderaho. Ryan ahita avuga ati ndabizi rwose boss kandi njya kuva hano ni wowe wambwiye ngo ngende kugira ngo mubone ko muganira na wa musore ibyo kwa muganga na ko ibyanyu bwite. Mpita mvuga nti burya bwose watwumvirije. Ahita avuga ati ndarengana boss ahubwo nyine narimo nsohoka. Hari ukuntu umuntu agenda yibagiye gufunga amatwi nkubitana nabyo nubwo ntabyitayeho ngahita nigendera. Ndamubwira nti niryo nirindi kosa ryo kumviriza umukoresha wawe. Ahita avuga ati mbabarira rwose sinzongera kugenda mfunguye amatwi nyerekeza aho muri. Nitamubwira nti nubundi byose ibyo nshaka kukubaza ahubwo mbwira impamvu cya gihe nari kumwe na Sonia waje kuntwara nk'utwara umwana wawe. Kivuga gutyo Ryan yarasetse arongera araseka. Umujinya kuri njye niko wiyongeraga. Ikibazo nuko yandushaga ingufu naho ubundi inci yari kuba amaze kurya zari kuba nyinshi. Ahita avuga ati mbese nibiri yuvuga. Ndamusubiza nti waruzi ko nabyibagiwe se sinchobora kwibagirwa ukuntu wanteje abantu kugeza nubwo nabuze ibisobanuro byo gutanga kubera wowe. Ahita avuga ati bose wemera ko nyuma y'akazi k'ubushoferi nkora ngomba no kukurinda abanzi bawe. Mitamubaza nti none se bihuriye hehe. Aransubiza ati mbabarire kuba ngiye kwivanga mu buzima bwawe. Ndagira ngo tuganire nk'abantu bakuru mbone nuko ngusobanurira uko byagenze. Mpita mvuga ntabwo vuga ko wabwivanzemo kandi mu buzima nango umuntu mvangira agashaka kwigira umujyanama nkaho nabuze abajyanama. Ryan ahita vati niba ngombwa nzana bawe ninshake mbizire ariko nanone ntakubonye ugwa mu cyobo nkakwereka kandi nshinzwe kukurinda. Boss uriya mukobwa umwizera ku ruhe rugero. Ryan yavuze gutyo nongera gutekereza kuri iyo nshuro. Iryo jambo rye nongera kwibuka ijambo rya nyuma rya data mperuka ambwira ngo mwana wanjye ntukagire uwo wizera n'umwe. Nongeye kwibuka ubwo papa yari amaze gupfa abavandimwe n'inshuti ze nta wigeze aza kutureba usibye muzehe wadutwaye nawe akajya kutureresha. Icyo gihe umuvandimwe wanjye wari muto yahoraga mbaza igihe papa azagarukira nkamubwira ko ari vuba cyane. Nongeye kwibuka umumama watureraga twitaho akatumenyera byose ku buryo ntacyo twari tubuze. Hari umunsi umwe nari najyanye na muzehe hahoze ari iwacu. Uwo munsi nibwo twagarutse tugeze mu rugo nyuma y'igihe kitari gito. Muzehe ari mu bitaro tuza kumenya ko wa mumama yatewe n'ibisambo bikiba murumuna wanjye byarangiza bikica wa mugore. Uwo munsi natwe ntitwahiriwe kuko twageze mu nzira dukubitana n'ikamyo nini nabo twari kumwe bose bahasize ubuzima ninjye na muzehe twarokotsemo. Nongeye kwibuka ko nyuma yo kumenya ubwenge naje kumenya ko inshuti magara ya muzehe ariyo yamugambaniye. Yashakaga kunjyana n'umuvandimwe wanjye bari bazi ko nasigaranye n'umuvandimwe wanjye bakatujyanana. Ubundi muzehe bakamwica bagatwara ibyacu byose ndetse n'iby'iyo mpanuka imaze kuba bari bazi ko twese twahasize ubuzima. Iyo nshuti ye nayo hari abari bayitumye bahise bahindukira bica ya nshuti ya muzehe bayiziza ko ibyo yakoze atari byo yari yatumwe. Kuva umunsi nibwo najyanywe ahantu hakure cyane ari naho nakuriye muzehe akamenyera byose kugira ngo hatazagira abangirira nabi cyangwa batwaye umuvandimwe wanjye bakaza kuntwara kugeza ubwo nagarutse kwa muzehe maze gukura. Nyuma yo gutekereza kuri ayo mateka hishe byinshi nongeye kwibaza cya kibazo Ryan yari amaze kumbaza. Mpita mvuga nti ese Sonia ni muntu ki wo kwizera nkamubwira ibyanjye byose? Aho nanjye singiye kugwa mu mutego nk'uwo nari nguyemo nge na muzehe kandi narabibwiye kera ko ngo ntukagire uwo wizera n'umwe. Nyuma yo kwibaza ibyo bibazo nibwo nabonye ko Ryan yari mukuri anyura ku ngufu nubwo ntabyumvaga. Kuko nta utagira akamaro ako kanya nibwo nasobanukiye ko Ryan azi akazi kamuzanye. Mpita mvuga nti wikwigora buryo ubwira umuntu mukuru ntavunika kandi warakoze cyane ahubwo uzakomerezaho. Ryan ahita avuga ati murakoze cyane boss. Nyuma yo kuganira na Ryan akanyibutsa ijambo nabwiwe ngo nzarinde. Naramushimiye mwemerera n'ikiruhuko cye cy'iminsi ibiri ntitaye ko nagira ikibazo muri ibyo minsi ariko n'ubundi ntitwari twahoranye. Nyuma yo kugenda kwa Ryan nasigaye mu rujijo niturije nubwo ntaburaga gutekereza ku byabaye. Sinzi uko nagiye kumva numva umuntu arakomanze nihutira kujya gufungura. Natunguwe no kubona Sonia yari wukomanga. Naramufungure duhuje amaso dusekera icyarimwe. Ndamwegera nawe aranyegera habuze gato ngo duhoberane. Nibuka ko mu gitondo twari kumwe nsubira inyuma muhereza umukono nawe bibuko.
mpita mvuga nti ni wowe cyangwa ndarota Sonia ahita avuga ati kubera iki se ndamusubiza nti ni ndukurangiye aho mba ko nzi neza kutaruhaze ahita avuga ati wayoberwa aho uwawe yagiye ariko ntushobora kuyoberwa aho atuye kandi urabizi ko ntawe uyoba kumanwa nanjye nakurikiye impumuro yawe nisanga twese twasekeye icyarimwe maze mpita mvuga nti karibu rero naha nibera nubwo nsanze uhandusha Ye na Sonia twinjiye mu gipangu dukomeza mu nzu mushyiriraho kacyayi mu minota mike kari gahiye ndamusukira dutangira gusangira ndamubwira nti naho bundi urantunguye pese natekerezaga ko wagera hano ahita avuga ati wari watungurwa se urabona nibirutibi ndamubwira nti ubuso watekereje ute kuza kunsura aravuga ati urumva wari kumbwira kuzamara iminsi burutageze ku kazi nanjye nkicira nkayitegereza reka sinabyiviramo nagombaga kuza kukureba nkamenya n'impamvu yatumye baguhiye iminsi yose nkamenya n'ikibazo wagize rega nakwemereye kuzakuba hafi igihe cyose ndamusubiza nti nta kibazo ndagushimira umutima mwiza ugira kandi nizere ko iryo sezerano uzarigumana ahita avuga ati nawe ariko nizere ko utazandeka ndi mu bibazo ngo ugende unsike ndamubwira nti iryo ni isezerano ryanjye kandi ngomba kuririnda igihe cyose nkiriho Twakomeje kuganira na Sonia kugeza ubwo yageze aho akagorera cya kiganiro kuri muzehe kimwe nari namuhisha nongeye gutekereza ikiganiro nagiranye na Ryan nibuka ko nta muntu wo kwizera n'umwe baho nibazana none impamvu Sonia ubona ashaka kubimenya byihutibwa nabwo mbona ko hashobora kuba hari ikibyihisha inyuma nashatse kumubwiza ukuri ngo mubwire ko atari ngombwa ko abimenya nibutse ko namusezeranije kutamubabaza mbona ryaba ariko se kandi nabwo aramutse abikeneye ashobora kujya kubishaka ahandi nibwo niyemeje kumubeshya nk'umuntu utarumenyereye kubeshya nashatse aho mbihera intambara iba nyinshi mu mutima ku buryo nageragaho nkashaka kumubwiza ukuri hakaburaho gato ndamubwira nti mbese nako buriya iyo urebye gusubira mu mateka ni ibintu bigoye cyane uriya musaza mufata nk'umubyeyi wanjye kuko papa amaze gupfa nasigaranye na mama akatwitaho kuko mama yari umukene nta kintu afite ubwo rero no mu myigire yanjye yose niwe wandihiye Sonia ati batubwo se ibyo nibyo byaguteraga ikibazo cyo kubivuga ndamusubiza ntimba numva ntashaka kwibuka ubuzima twari tubayemo ahita avuga ati wa musaza ni umuntu mwiza uziko nsanze tandukanye nuko twese twamutekerezaga mpitamubwira nti none se mwamutekerezaga mute ahita avuga ati nyine tuba tubona ari umuntu w'umugomo ukuntu ahubwo se kuki wahisemo kuza kuba hano wenyine ntubane na mama wawe Sonia yavuze gutyo nshaka icyo mvuga ndakibura ntangira kurya indimi mvuga nti mama se mama mbese mama ntitubana kubera impamvu impamvu na kwimpamvu ahita avuga ati nyine iyo mpamvu niyo nshaka kumenya cyangwa nabajije nabi ntiwabyumva neza nakubazaga nti kuki wasize mama wawe ukaza kuba hano wenyine mpitamubwira nti nta mama mfite ahita avuga ati hangana ibibaho yaba yarapfuye cyangwa nawe wabaye nka babandi bakira bakibagirwa aho bavuye ntamvuga nti ibyo ntibyambaho ngo nibagirwe mama wa mbyaya Kandera ahubwo yaje kwitaba Imana imuhira uhuko ridashira Sonia yahise amfata akaboko katangira kumpumuriza nubwo nibabaje ariko nibuka gukuntu namubeshye byanyobeye nkumva nakwigurira icupa mama yakanya gato ducecetse nagiye kumva numva hari uko manga ku gipangu natangiye kwibaza uwo rewe dore ko kimu yarasanzwe afite urufunguzo rw'igipangu Ryan nawe akaba yari yagiye nta wundi wajyaga nyinjirira mu gipangu Nongeye gutekereza niba atari babantu bashaka kungirira nabi dore ko Ryan yari yagiye ariko nanone nibaza waba yabibabwiye nabwo nta gisubizo nari kubona Sonia ati vuga tereka njye gufungurira uwo muntu ndamubwira nti byihorereka nigireyo ahita avuga ati oya ninjurajyayo nanjye ngomba kukuruhura twakomeje kurwanira kujyayo kugeza ubwo twanze kubyumvikanaho nashakaga kumureka ngo abari wugenda ariko nakwibuka ko bashobora kuba ari abagizi ba nabi baje kundeba nkabona ashobora kubigwamo kumvikana bimaze kwangana buze icyo nkora nemera kujyana nawe twarahagurutse twerekeza ku gipangu mfata urufunguzo ndafungura ntungurwa no gusanga ari Diane wari makomanga nahuje na wamaso nibutse ibyo natekerezaga numva nanjye ndisetse mpita mvuga nti amakuru kise dia aransubiza ati nimezo mbabarire kuba mbarugoye mbese urebye telefone yanjye yari igize ikibazo kandi waranyemereye kuzajya uyinkorera mbona ntayirarana idakora niko kuza hano ibyo byose yabivugaga ubona asa n'uwabuze icyo avuga Sonia yaramuhanze amaso na Diana akamureba Sonia ahita avuga ati hase bakubwiye ko bakora telefone Diane yese avuga ati byose ninde ubikubajije Sonia ahita avuga ati mfite uburenganzira bwo gusubiza mpita mvuga nti ariko se ko numva muterana amagambo murapfike uyu ni Diane ni umuturanyi nuko ntigeze nkubwira mbere yuko nza muri kariya kazi nakoraga amatelefone
nyuma yuko kajyamo rero Diane namwemereye kujya nyimukorera. Sonia ahita avuga ati mpita mvuga nti mureke tujye mu rugo guhagarara hano hantu ntibitubereye ndebe n'ikibazo cy'iyo telefone. Sonia ahita avuga ati none se ubundi kujye kuyireba waretse uyu mukobwa agataha ukaza kureba umwana utuma imaze gukira. Mpita mvuga nti nta mpamvu yo kugenda nta telefone atwaye kandi wenda ari n'akantu gatoya. Diane ahita avuga ati n'ubundi nkeka ko kataruhije ahubwo tugende undebere. Twinjiye mu gipangu dukomeza mu nzu yanjye gusa nareba uko aba bakobwa bombi barebana nkabona batishimiranye. Ibintu byatumye nibazaho kabone ko nta n'umwe nari nakabwira ko nkunda byibuze ngo mpfuhire. Nageragezaga kubavugisha nzana ikiganiro cya rusange ariko nkabona nta ushaka kugira icyo avuga nyamara namubaza uko agasubiza. Twageze mu nzu turicara ntangira kureba muri ya telefone ya Diane ari nako mubaza ikibazo yagize. Koko nkuko nabivugaga kari akantu gato cyane bigaragara ko ari nk'umwana wari wacokoje akagira utwo akuramo mpita mbimushyiriramo. Nkibisoza ahita avuga ataka kanyira birangije se nkushimira ko uri umuhanga ahubwo nako nari ngiye kuvuga ibidashoboka. Sonia ahita avuga ati ariko se ubukobwa bugira amagambo nk'ubu wabukuye nge ndumva yamenye umutwe. Diane ahita avuga ati niba nakumenye umutwe wataha ubundi uri gukora iki. Sonia ahita avuga ati taha wenyine di ahubwo korovi ko telefone wayirangije wasohoye aka gakobwa tukabona uko twiganirira urabizi ko nari nkifite byinshi byo kuganiraho. Sonia yavuze gutyo noneho numva biranze natekereje ukuntu nta kidasanzwe twarimo tuganiraho ntekereza ukuntu yize icyo kinyoma nibaza ibyo Diane aratekereza. Diane ahita avuga ati twurarebye usanga ntacyo kuganira dufite ese ubundi ntiyambwiye ngo murakorane niba bihari muzabiganirire ku kazi n'aha ni mu rugo. Bakomeje guterana amagambo ngerageza kubumvikanisha. Diane wari utuje yageze aho araceceka ndetse ahita asezera tumugeza ku muryango mvuga nti wihangane kuba hari ibitagenze neza ariko igihe cyose nk'uko nabikubwiye telefone yawe igihe igize ikibazo uzagizana nta mpamvu yo gutakaza amafaranga kandi impari. Nyuma yo gusezerana na Diane nagiye kumva numva umuntu mpamagaye mu izina mukureba uwo ari we nasanze ari Kimu. Mpita mvuga nti umeze ute Kimu? Aransubiza ati meze neza nta kibazo nari nagize ngo murancitse. Ubu niwe Sonia wambwiye muzasohokana nanjye nasohokanye na Jeanne. Kimu yavuze gutyo numva isoni ziranyishe kabone ko nta kintu na kimwe nari nigeze mubwira nkiri muri ibyo yahise asuhuza Sonia. Kimu ahita avuga ati Clovis yambwiye ko ari we wakunda ko adashobora gusohokana na Diane ahubwo azagutegereza. Ubu njye kwambara ikote ndebe na Jeanne tugende. Njye na Sonia twarerebanye haburugira ubwira undi hashize akanya mpita mvuga nti niwite ku magambo ya Kimu kuko ibyo ni ugusetsa gusa. Ahita avuga ati none se ushatse kuvuga ngo ibyo avuze ari ukubeshya utabimubwiye? Mpita mvuga nti narimo nikinira. Kivuga gutyo Kimu agahinda karamwisha atangira kurira. Nongeye kwibuka umutima woroshye yigirira mpita mvuga nti hangane Kimu si ugukina nibyo rwose tuzajyana kandi Sonia arabyumva. Sonia ahita avuga ati bwose wa mugani wa Kimu harabura iki ngo tugende niba ari ikibazo cy'amafaranga ndayafite kandi nditeguye. Mpita mvuga nti erega nawe wunze mu rya Kimu ngo tugende. Ahita avuga ati none se hari icyo uri gukora? Kimu yaramwenyuye icyifuzo cye kibitegeko tumusaba kujya kwambara neza no gushaka Jeanne tukagenda. Kimu yagiye gutyo nanjye nsigarana na Sonia nsobanura byinshi atapfuye kumva bijyanye na Diane bigoranye yaje kubyemera. Nkuko Kimu yaragiye kwitegura nanjye nariteguye nambara neza uko numva. Sonia akinkubita amaso aratangara ati burya bwose uri bwo bogari bigeza kuko wambaye neza agaragara neza ese ubundi nanjye wamperekeje nkajya guhindura imyenda? Ndamusubiza nti n'ukuntu wambaye neza uzi ukuntu waberewe niba ugira ngo ndabeshya afata indorerwamo wirebe. Nahise mpereza indorerwamo Sonia yaramwenyura nongera kubona inseko nziza. Kimu na Jeanne bari batugezeho twerekeraho twumvikanye gusohokera muri karitsiye. Nta handi ni hahandi nagiye nkakurwa n'imvururu zahitanye warugu ugiye kumpa makuru y'umuvandimwe wanjye. Twasohotse mu gipangu ndafunga kuko hari hafi twahagiye n'amaguru tukirenga nka metero 100 sinzi uko twabonye umumama wari wikoreye amakara ubona yamunaniye. Kimu atangira kumwitegereza. Sonia ahita avuga ati disireba ukuntu uriya mumama yababaye. Mpita mvuga nti niko iby'isi bimera ntiwabona iyo utavunikiye unayabonye ntacyo yakumarira. Uko twavuganaga ibyo niko Kimu yateraga intambwe ndende asiga Jeanne ndetse natwe mubajije araceceka. Nagiye kubona mbona yegereye wa mumama ahita avuga ati ndabona wananiye wezana nkutwaze. Wa mumama ahita avuga ati oya ntakwanduza kandi ngiye hafi kandi umuntu wambaye gutyo ntiyakwikorera umufuka wanduye gutya. Kimu ahita avuga ati oya nta kibazo rwose reka nkuruhure.
yavugaga gutyo narebe ikote yambaye gushyiraho uwo mufuka w'amakara nabyo nkabona ari ukurimba uw'inkoko. Wa mama yakomeje kwanga ko Kima mutwaza, ageze aho abiterura ku mutwe we ku ngufu kabone ko Kima yari umusore ufite ingufu zifatika, awukubita ku rutugu atitaye ku ikote yari yambaye. Twese turarebana ariko njye nari nsanzwe muzi ko agira umutima urenze kuba mwiza. Twese byadukoze ku mutima Kima tubwiye ko tumurindira aho ngaho akahadusanga. Ni nako byagenze buri wese yari abuze icyo avuga mu gihe twari tumutegereje. Jane we wabonaga byamurenze mu gihe kitarambiranye twabonye Kimaza yiruka nka nk'ugiye kure, akitugeraho amakara yari yuzuye ikoti avuga ati ahwi nari nzi ko mbatindira nkasanga Jane yansize. Namubwira nti ntabwo twari kugusiga kandi urimo ufasha ufite ibibazo, none se ubu ntubanza kujya guhindura iryo kote ko mbona ryanduye? Kimu atavata oya nta kibazo, yese afata rya kote arikuramo mbona ararihindurije. Noneho si uguseka turakumbagara, mpita mvuga ni kuri hindurije se kandi? Ahita avuga ati nyuma hari handuye, reka mpahishe ngaragaza hatanduye. Jane ahita avata ahubwo rizane nkwere kuko mbigenza ureke kugenda wambaye impindurize. Jane yafashe rya kote rya Kima afata ku mazi yo kunywa nari mfite mu ntoki, atangira kurihanagura ibintu nanjye byanejeje. Kuri Kimu byo byari byamurenze, njye na Sonia twabuze icyo tuvuga, gusa natekerezaga iyaba ari undi mukobwa nka bamwe njya mbona akabona Kimu yanduye gutyo yari guhita amusiga akigendera. Amaze kurihanagura ryongeye kumera neza, Kima arambara dukomeza urugendo. Mu gihe kitarambiranye twari tugezeyo twerekera hahandi twari twicenge na Ivani igihe ishyano ritugwira, dore ko ariho habaga hatuje. Twafashe akameza kamwe na Bakimu bafata kandi ahantu twari duteganya, ariko harimo intera kugira ngo mbone uko nganira na Sonia, Kima aganire na Jane. Mu kanya gato umuseriveri yarahageze tumutuma ibyo buri wese abasha. Ageze kwa Kimu nabo bamubwira ko abaho nk'ibyacu. Ntibyatinze komande yaraje, njye na Sonia dutangira kuryoherwa ari nako tuganira. Ndamubwira nti aha hantu wahabonye ute se? Aransubiza ati ahantu haratuje kabisa, ndabona habereye kuhahuruhukira. Habwo se ninde wahakurangiye ko nzi ko utapfa kwimenyera ahantu nkaha? Ndamusubiza nti kubera iki se? Ubonye nta maso ngira? Arambwira ati ariko nanjye nari nibagiye buriya niho ukunda gusohokana na Diane. Mpita mvuga nti ubwo ibyo ubuzanye ni ibiki koko? Hano hantu nanjye kera najyaga mpumva abantu bose bahavugira ngo amatsiko yo kuhaza, wakubwira ko Ivan ari we muntu wenyine twazanye hano? Ahita avuga ati uravugisha ukuri se? Ndamusubiza nti habwo se wageze ngo hari undi muntu turasohokana usibye wowe? Muri njye sinjya nkunda ibintu byo kwinezeza, gusa kuri we ntacyo ntazagukorera kuko naguhaye isezerano. Navugaga ibyo byose Sonia mbona areba kwa Kimu buri kanya. Sinzi uko narebyeho mbona Kimu na Jane barimo baratwitegereza, ndetse komande yose nta wakozemo numva ndatunguwe. Jane avuga ati ko mbona uriya mukobwa yakomeje kukwitegereza kuva twahura, mu nzira hose yazaga areba we, none no kuva bagira kuri ariya meza ntaragukuraho ijisho. Mpita mvuga nti ibyo wabibonye ute se? Aransubiza ati nibyo nakomeje kureba, nibyo babahaye ntibigeze bakoramo. Nabonye ko ibyo Sonia yavuze ariko nanjye mbibona, mpitamo guhaguruka nkihererana Kimu nkamubaza uko bimeze. Namugezeho ndamubwira tujya kure yabo, mpita mvuga nti nese ko mbona utaganiriza undi mwana nibyo babahaye mukaba mudakoramo, ahubwo mukatwitegereza bite? Ahita avuga ati nareba ibyo urimo ukora nibyo ubwira Sonia nanjye kugira ngo mbimubwire. Mpita mvuga nti oya si ngombwa ngo ibyo mubwiye nawe aba ari byo umubwira cyangwa ibyo nkoze aba ari byo ukora, ahubwo nawe gerageza ushake amagambo yawe umuganirize. Kimu atavata ariko rero yanze kundeba kandi we Sonia yarimo akureba mu maso. Mpita mvuga nti ibyo nibyo ukwiye kumenya ukamuganiriza nawe akakureba. Navuye aho maze kugira inama Kimu yuko nsubira ku meza, dukomeza kuganira na Sonia yari nako amasaha yicuma. Nyuma bazana fakitire Sonia yashaka kuyishyura ariko ndabyanga aba ari njye wishyura. Twavuye dusohokamo tugeze ku mahanda twari dutegereje moto ngo Sonia yatahe. Sinzi uko haje umuntu ufite itorosha murika mu maso.